Ikaze nanone wowe wongeye kuza kubana natwe, ndagushimiye wowe ufata umwanya maze ukaza kubana natwe mu biganiro tugenda tukugezaho. Reka rero nguhe ikaze nawe ugeze hano bwa mbere, nkubwira ngo hano tukugezaho amakuru agezweho ariko tukibanda muri entertainment. Uyu munsi rero reka nkubwire ngo ikiganiro twaguteguriye gifite umutwe ugira uti: nyuma y'imyaka 4 agiye gutura hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umukinnyi wa filimi nyarwanda Assia Mutoni yagarutse hano iwacu mu Rwanda. Uyu nguyu wakunzwe na benshi, akaba rero yageze i Kigali uyu munsi ku itariki 18 z'ukwezi kwa gatatu 2026. Assia Mutoni akaba yageze i Kigali ku kibuga cy'indege ari kumwe n'umutware we Uwizeye Mohamed, bamaze no kubyarana abana 2. Akigera ku kibuga mpuzamahanga cya Kigali i Kanombe, akaba yagiye yakirwa n'abantu benshi cyane, harimo inshuti ze, imiryango ye ndetse na mama we umubyara. Assia Mutoni wamenyekanye nka Gatarina, izina yagiye anakoresha cyane muri filimi ye bwite yise Gatarina, yakiriwe n'abantu benshi batandukanye harimo na Nyambo Jessica. Uyu nguyu umwe mu bagiye bazamurirwa impano n'uyu nguyu nyine Assia Mutoni. Bivugwa ko uyu nguyu Assia Mutoni rero yabaje no muri gahunda zo kuba marene wa Nyambo. Murabizi ko Nyambo Jessica arimo aritegura gukora ubukwe muri 2022. Nibwo uyu nguyu Assia Mutoni yamenyekanye cyane muri sinema nyarwanda, usibye ko yaje gufata icyemezo ajya kwibera hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu buryo bwo gusanga umukunzi we Mohamed. 2023 hariya nyine muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibwo Assia Mutoni n'umufasha we bagize gutya bibaruka umwana wabo w'ifura. Mutoni Assia rero ku myaka 32 yagarukanye na famiye ye hano i Kigali. Uyu nguyu yamenyekanye cyane muri filimi nyarwanda zitandukanye, anga twakubwira nk'iyitwa Gira Amata, Haranira Kubaho, Intare y'Ingore, Seburikoko, City Maid ndetse n'iyiswe Close Chapter yo muri Tanzania. Uyu nguyu rero Assia Mutoni akaba yaseseka i Kigali uyu munsi ku itariki 18 z'ukwezi kwa gatatu 2026. Ni amakuru yagiye atangazwa n'ibinyamakuru bitandukanye bavuga bati uyu nguyu Assia Mutoni ubundi ni inshuti y'akadasohoka ya Nyambo Jessica, umwe mu bakobwa nabo bamaze kugenda bazamura izina ryabo muri showbiz nyarwanda cyangwa se muri sinema nyarwanda. Reka nkubwire ngo rero byari ibyishimo ubwo uyu nguyu Assia Mutoni yagiraga hano ikibuga cy'indege i Kigali. Ngayo nguko rero hano update ni vuba vuba tuba tuzishaka gatanu ku kandi.